ibyo umuntu abiba nibyo asarura. Niba ukora ibyiza witega ibyiza kuzabisarura, ariko niba ari ibibi ntuzatega ibyiza mu maso y'Imana. Imana izaguha ibyo wabibye. Ibyo umuntu abiba nibyo azasarura. Biraba ngo ntimuyobe, Imana ntinegurizwa izuba. Ubibira mu mubiri azasara muri uwo mubiri kubora. Ndabashuhuje mu izina rya Yesu, bakunze Impambanyayo TV. Imana ibahe umugisha. Ndishimye kongera kuboneka aha ngaha. Imana ibagire neza. Reka dusenge Imana. Mana, mu izina ryawe Yesu tuguha icyubahiro. Izina ryawe nirihimbazwe, mwami w'abami. Uri Imana ikiranuka kandi Imana isumba byose. Ngo icyubahiro muri uyu mwanya rero, ngo unuvugane natwe mu ijambo ryawe. Ijambo ryawe rikiza, ijambo ryawe rihumuriza, ijambo ryawe rigira icyo rikora mu mitima y'abera. Mu izina ryawe Yesu Kristo, amen. Reka dusome Bibiliya mu gitabo cy'Abagalatiya ibice 5 umurongo wa 7. Haranditse ngo ntimuyobe, Imana ntinegurizwa izuru, kuko ibyo umuntu abiba ari byo asarura. Amen. Ndangira ngo tuganeho gatoya muri uyu mwanya iri jambo rivuga ngo ntimuyobe, Imana ntinegurizwa izuru. Ibyo umuntu abiba nibyo asarura. Ndayo tuvuga ngo ibyo umuntu abiba nibyo asarura. Mbabwire, ntabwo umuntu ashobora kubiba amasaka ngo asarure ibishyimbo. Umuntu ntabwo yabiba ibijumba ngo azasarure kandi amateke. Icyo umuntu abibye nicyo asarura. Impamvu ibi bivuze iki ni ukubera iki? Hari igihe umuntu ashaka ibyo atabibye, ariko icyo umuntu yabibye nicyo asarura. Niba uzi ngo ukora ibyiza uzasarura ibyiza. Niba uzi ngo ukora ibi uzabona ibibi. Witegereza ibyiza kandi ukora ibibi. Witegereza ibibi kandi ibyiza ari byo ubona. Ibyo umuntu abiba nibyo asarura. Subiramo neza. Amen. Amen. Ibyo umuntu abiba nibyo asarura. Niba ukora ibyiza witega ibyiza kuzabisarura. Ariko niba ari ibibi ntuzatega ibyiza mu maso y'Imana. Imana izaguha ibyo wabibye. Ibyo umuntu abiba nibyo azasarura. Biraba ngo ntimuyobe, Imana ntinegurizwa izuru. Ubibira mu mubiri azasara muri uwo mubiri kubora. Ubibira mu mwuka azasara mu bugingo buhoraho. Amen. Kubera icyo abantu bashaka gukora ibibi ariko bagashaka ko Imana ibagirira ibyiza. Kubera icyo abantu bashaka kwanga gusenga ariko bagashaka ibiva mu masengesho. Niba uzi ngo urasenga uzasarura ibyiza byo gusenga. Biraba ngo nimuvuge ko abakiranutsi bazagubwa neza, ngo bazatungwa n'imirimo y'amaboko yabo. Kubera icyo ukeneye ibyiza bituruka mu maboko yawe kandi wowe warakoze ibibi. Ukeneye gukora neza kugira ngo nawe uhabwe umugisha w'ibyiza. Ukeneye gukora neza kugira ngo ibiva mu nda yawe nabyo bihabwe umugisha n'Imana. Imana ihimbazwe cyane. Reka mbabwire ko umugabo umwe wakoze nabi asarura ibibi. Kubera iki? Yakoze nabi nyine. Umugabo umwe bitaga Sawuli, niwe nshaka ko dutangiraho urugero. Sawuli aba umwami wa Isiraheli, yabaye umwami ategeka imyaka 40 ku ngoma. Hanyuma ngakora ibijyanye n'ubushake bw'Imana imyaka 2 yonyine. Iyindi myaka 38 Imana ntiyamurebaga mu maso yayo. Ariko kuko Imana ari umubyeyi, iramwihanganira ngo ahari irebe ko yahinduka, irebe ko ubuzima bwe bwagaruka, irebe ko yakwisubiraho. Biravuga ngo igihe yajyaga kwimikwa bitaga Dawidi, ikabwira Samweli ngo ntukaririre Sawuli, naramugaye. Imana imaze kumugaya, hari haciyemo imyaka 17. Kongera kuri ya yindi 2 byari 19. Birasana ngo byari ku mwaka wa 19 Sawuli ari umwami. Murimo murabyumva neza? Ku mwaka wa 19 Sawuli ari umwami. Nibwo Imana yabwiye Samweli ngo genda mbikundi mwami. Urumva igihe cyari giciyemo byanganaga n'imyaka 19. Ariko iyo yari yarakoze neza yari 2 gusa. 17 ntabwo yari mu bushake bw'Imana. Kuko Imana ari umubyeyi. Ahari yakongera akagaruka rega, ahari yakongera kwisubiraho. Reka muhirwa ndi mahirwe ya kabiri, ikagenda imuhisha, agasambana ikamubabarira, akajya mu byaha ikamubabarira, akajya mu byo ivurugutama ikamubabarira. Kuko nawe ariko biri uyu musara ubuzima waba urimo, Imana yaragutoranyije kera. Usenga uri mu muhamagaro wizera Imana, ariko uyu munsi ukaba warahindutse, ukaba uri mu byaha.
ariko Imana igakomeza ikakwihanganira, Imana igakomeza igaca inkoni izamba kugeza imyaka 19. Imana yihanganira umugabo bitaga Sawuli. Ku mwaka wa 19 pe, Imana iramuzinukwa, iravuga ngo nakugaye, ntuzongere kuririra uriya mugabo, fata amavuta uyuzuze mu ihembe, ugende njya kukwereka umugabo wimika. Aragenda ajya kwa Isayi imiko bitaga Dawidi. Amaze kumwimika nabwo Imana ntihita imwirukana ku ngoma, iramubabarira akomeza kuba ku ngoma, ariko ari igiposhete. Dufite abantu mu bwami bari mu nsengero, bari mu makorari, ariko batagifite umwuka w'Imana, batakibana n'Imana, baraguye n'ibiposhete barameze nka telefone. Ariko Imana ikeneye abantu bayo bagifite amavuta mu mitima yabo, bagifite mu mitima inzira z'igisiyoni. Ntabwo tukeneye abantu mu nzu y'Imana bari aho nk'ingwizamurongo ngo tubone ko intebe zuzuye. Dukeneye abantu bari mu rusengero bakunda Imana, bayubaha, bazi Imana, bazi aho yabakuye, bazi ibyo yabakoreye, babizirikana, bavuga ngo Mana shingiye ku mirimo yawe nanjye sinzakuvaho. Bavuga indirimbo y'108 bavuga ngo nge ndi umukristo, nzahora ndiwe mu bintu byose ngeze ku gupfa. Akazi kaba gahari, nzakomeza ndi umukristo. Akazi kagiye, nzakomeza ndi umukristo. Abagabo baboneka bataboneka, umugore yaboneka ataboneka, ubukristo bwanjye ndabukomeje. Uwo bitaga Yobu yaravuze ngo rega kugeza ubwo nzapfa sinzikora kuba inyangamugayo, umutima wanjye ntuzagira icyo nshinza nkiriho. Aravuga ngo navuye mu nda ya mama nambaye ubusa, nzasura mu nda y'isi ntacyo nambaye. Ibyo nari mfite niyo yabimpaye kandi niyo yongeye kubyisubiza. Aravuga ngo aho bihimbaza ibyo ntacyo bisobanuye. Igisobanuro si uko ibintu wabigira, si uko utabigira, ahubwo ni uko umutima wawe ukiri ku Mana yawe. Ndangira ngo mbabwire ntimuyobe, Imana ntinegurizwa izuba. Ibyo umuntu abiba azabisarura. Niba warabibye gukiranuka ukaba utaramura imbuto zo gukiranuka, humura wihanganye uzabigeraho. Kuko Imana si umugome, Imana ntibeshya, Imana ntikiranirwa, Imana ntivuga ibintu ngo ivuga ibinyoma. Ibyo ivuga no kubikorera bikora. Ndabasezeranya mu izina rya Yesu ko ibyo Imana yababwiye nimukiranuka, nimuyishaka muzabibona. Ubiba ubusambanyi azakuramo sida, ubiba ibyaha azakuramo ibyo byaha, ubiba gukiranuka azabona amasezerano y'abera. Mukomeze gusenga, mwihangane, murindire icyo Imana avuganye namwe. Yesu abwiye ngo nimujye ahantu mu cyumba cyo hejuru mutegereze kugeza igihe muzabonera umwuka wera. Yarabibabwiye yari ku munsi wa 40, ari wa munsi arababwira agiye kuzamuka mu ijuru, arabwira ngo mutegereze muzabona umwuka wera. Aba ngo muzahabwa imbaraga, umwuka nabamanukira ngo muzabaga bo kumpamya. Hadaciyemo igihe gitoya bibabwiye, bose barigendera, hasigara bakeya. Abasigaye mu cyumba nibo bahawe impano y'umwuka wera, abandi bose bari bagiye. Nudategereza uzatakara, ariko ni wihangana ugategereza ugashaka Imana, ibyo Imana yakubwiye uzabigeraho. Ndabashimiye, Imana ibahe umugisha. Reka dusenge, ariko ndabinginga kugira ngo mukomeze kubiba ibyiza mu bwami bw'Imana. Mana mu izina ryawe Yesu nguhaye icyubahiro. Senge buri muntu wese uzumvira ijambo ry'Imana n'uryumvishe ahabwe umugisha. Mana uvana abantu mu kuba ibibi ngo bategereze ibyiza, ubahe gushaka Imana, ubahe guhirimbana, ubahe gukunda ijuru, ubahe gutekereza, ubahe kwizera, bakomeze kugumana ubushake bwawe mu mitima yabo. Birabangwahirwa afite mu mitima yabo inzira z'igisiyoni, imitima yabo ikomeze gutekereza Imana, ikomeze gushaka Imana, bakomeze kwinginga no gusenga, kuko ibyo wababwiye ntiwababeshye uzabibahereza. Abagutegereje bakubone, abarimo bakora ibyaha, abarimo bakiranirwa, abarimo batakaje kwizera, bongere bakugarukire Mwami, kuko urabakeneye. Here gukeneye abakobwa bakuramya, ukeneye abahungu bakuramya, ukeneye abagabo bagusenga. Mu izina rya Yesu uzutugirire neza kandi udufashe. Buri muntu wese umuhe umugisha, buri muntu wese uzumva aya magambo yawe azahumurizwe nayo. Icyubahiro n'ikibi cyawe mu izina ryawe Yesu, amen.